Vuga ati ariko nta kibazo, nk'umuvandimwe wanjye. Mutangiye kubitega iminsi se ko Oya, ho nanamamubwiye? Ibyo ntabwo ndi kubitega iminsi, Imana izabubakiye. None se No, sa nk'umugira inama noneho, kuri kamera ubu ngubu. Ubukwe bwarangiye. Ubwo utabonye umwanya wo kugira ngo umugire inama ndetse no kugira ngo ubashe kuba wakwitabira ubukwe bwacu nk'umuntu mwanakoranye ikimayibo. Rero uraza guceceka kugira ngo Nawe nyine mwakomeza kugaramo akantu mugire k'umayibobo. inama Yego. nziza. Tesi ukuntu ujya mubona ni umugore uzi ubwenge cyane. Ufate kote zose. Oya, Ufate oya, kote zose. Umucyo mu ijambo. Uca mu ijambo. Ufate kote zose bansi. Icyo nzi cyo, Shizo rero Yego. agomba Nk'umuntu utanagutumiye. kwiga ubwenge bwinshi kuruta n'ubwo afite. Wabyumvise? Ubwo bisaba ko umukobwa ari hejuru muri IQ kurenza umusore. Hari ibyo mvuze. Oya, nabyumvise. Agomba kureba future mbere kuruta umugore we. Padiri. Yego. Ubyumva? Ndabona byumva. Mucoma ndamwe ikora hano. Sibyo? Ndi kugenda nkwemera, yego. Uri kubyumva? Yego. Agomba kwitwara nk'umugabo n'indangagaciro z'abagabo kugira ngo ashobore uriya mwana w'umukobwa. Atazamera nkamwe mwasenye. Uri kubyumva? So njye ni ibyo ngibyo, ibindi bisigaye ni Imana. Bivuze ko ubwo umwana w'umukobwa ari isasu se? Mucoma, uri umwe mu bantu bakunze ko wenda bakora business i Nyarugenge n'ahandi ariko noneho turagira ngo tubwire ibanga ukoresha kugira ngo ntushake umukobwa wa kure, wa kure. Bisobanure neza. Ni ukuvuga ngo urabona abandi bagira nka Shizo atuye muri Amerika, Tesi sibo ndi kuvuga. Yego. Ni urugero. Ni urugero. Yego. Na Shizo nako na Tesi nako abayituriye hano i Nyarugenge, ariko relationship yabo urumva ni igihe bashobora kumara nk'amezi 6 batabonana. Long distance. Amezi 8 batabonana. Wowe ni irihe banga wakoresheje kugira ngo ibyo bintu utabyijandikamo? Sha rero reka nkubwize ukuri, urukundo ntabwo umuntu ajya amenya ahantu rumusanga pe. Hari uwo hanze wamukunda, hari uwo n'uri no mu Rwanda wamukunda. Aho waba uri hose ushobora guconnectinga n'umuntu mugakundana, ariko uretse ko urukundo ruri long distance ruragorana cyane pe. Usanga umuvugana amajoro yose, umubwire ngo ujye no kuri toilette, uri kubyumva? Nyine uba ugomba kumubwira buri kantu kose, nawe Utange akakubwira buri raporo. kantu, utange raporo kugira ngo mukomeze mwubake iriya bond yawe. Ruragorana cyane pe. Kandi nanone kugira ngo rukunde haba hagomba kuba harimo true love kugira ngo bikunde, cyangwa se Ntabwo harimo umwe ufite target runaka atarageraho. Urimo kubara undi. Of course, ibyo bintu bigomba kugira Ntabwo nimukomeza kubihuza n'urugero rwa Oya, we kwinjira muri iyo famille bara ni urugo kandi twabifurije urugo ruhire, Patrick. Oya, ntabwo ari wo. Impamvu Gasuku, aka kantu nawe ukumve neza. Iyo umuntu afite target runaka ubwo ntabwo tuyizi, reka tuyassume. Yo kujya hanze. Ashobora kuba ari iyo kujya hanze, cyangwa se ari iy'imitungo, cyangwa se ashaka n'urugo, ashaka kubaka urugo. Mu by'ukuri aragerageza agashyiramo imbaraga nyinshi cyane muri iyo relationship. Igishoboka cyose. Cyangwa se bikaba ari urukundo rwa nyarwo. Ibyo bintu bibiri birakora pe. Noneho ubwo noneho tumenya kimwe koko Ku rukundo iyo rwa bamaze ku rukundo, twagiye tugaruke ku rukundo rwa Shizo. Urabizi ko wigeze gukundana n'umukirekazi Arya Kuru, ho naho wigeze umugiraho inama? Cyane, namugiriye inama, singiye kubeshya, ni sister Ni wanjye. Wari usenya. Aranabizi. Yego, disi. Ariko namugiriye inama bro, ariko ntiyayumva. Ayiwe. Wamugiriye inama kirere? Ay, ni private, ntabwo twabivuga kuri kamera. Ariko kandi ajya impaka. Ariya cyangwa Shizo? Mubwira Shizo. Ashaka petit frère wanjye. Wabasha hano? Iyi level koko. Aho wabasha. Iyi level ukiva mu mayibobo. Hano genda gake gake. Ayiwe. Yanga kumva. Yanga kumva, ariko amaherezo Niyanze no kubona. biragaragara. Ese akora ibiki? Inde? Shizo. Ntabwo turi bujye mu bintu by'amadetails ngo iki icyo yaba akora cyose ni akazi bro, ibyo ntabwo twakora. Kuko nabonye yaraguze imodoka ihenze. Ntabwo mbizi. Yaguriye umudamu imodoka ihenze. Mucoma we. Nawe wayigura. Umugore atari umugore wanjye. Oya, wawe nyine uzashaka. Oya, ariko hariya yaguze atari umugore we. Ntarashaka. Yaguze atari umugore we. Rero umugore imodoka bro aramushaka, biragoranye, ntabwo Kugira ngo muconfirme nyine, kugira ngo muconfirme. Wapi bro? Bro, imodoka. Ariko Mucyo Ubu ugiye, uba utangiye gukora inshingano. Z'umukobwa uri iwabo. Uba wipashije muremure. Uba wipashije ubundi muremure cyane kabisa. Kandi umuhanda ukiri muremure. Kandi umuhanda ukiri muremure. Rero buriya abakobwa, iyo ukiri kudatinga umukobwa ari girlfriend, ntago ari inshingano zawe kuba wakora icyo kuba wakora ibintu ibyo ari byo byose. Yego, burya No, ntabwo bitegetswe. Wowe ni uwo Ugomba mukobwa. kumuha gift igihe wumva ko Muco. biri ngombwa. Muco. Ugomba kumuha amafaranga y'umusatsi kubera ko biri ngombwa, ariko ntabwo ari inshingano. None iyo bigeze ku gihe cyo kugura amamodoka, uri kwipasa muremure, wakabaye Ase Muco, ahubwo wagura icyo Muco, kibanza Muco. cyiza, Yego. ukakimuteganyiriza, none ukamugira umugore. Akazaza kukibamo. Akazaza Ase kukibamo. Mucoma. Kandi kikakwandikaho, cyangwa se imodoka ushobora no cyangwa se imodoka ushobora no kuyandikaho ukayimuha nta Ayiwe. Ariko ikwanditseho. Ayicundamo gake gake. Ubundi abaji ntibajya bamenya ubwenge. Tuma ko urumva nta mutima ya. Oya bro, ntabwo None se iyo mumaze gukora Karita ivangamutungo jone ikaba itari iye. Ntabwo eh Iyo mumaze gukora ivangamutungo. Anytime ubyivanze ukayimuhuzamo. Erega ntabwo twakuze turi abana beza, ariko uko isi imeze twasanze nyine rimwe na rimwe hari igihe abakobwa Ase Muco, ko uri umukire utwara ikamyo kandi utwaye igihe kinini cyane, kuki ukunda kuvugwa mu kwambura abana b'abakobwa hariya muri Amerika? Kwambura Hano ukabambura ni za fucking money. Ni propaganda zawe Oya, n'abakobwa. hari uwo mukobwa mwakundanaga ngo ni Muhoza, Hari ikintu ugomba ngo wamwambiye 700. Ati Muhoza Ntabwo ari Saratunze. n'uwo mukobwa, ntabwo ari n'uwo Muhoza mukobwa. Saratunze. Ibiretse, Sakora mu ibiretse. masa. Muhoza w'umutinda. Urabizi neza, ok, ibiretse kaso, urabizi neza ko abakobwa bankunda. Ndabizi. Urabizi ko bandwanirira? Ndabizi. Yego. Se bakundira iki? Icyo Eh? Bakundira iki? Uzi kurongora cyane. Ikindi N'abana cya batandatu kabiri. batandatu. Bamwumvise. Kanada bafite abana babiri, Amerika bafite abana batatu, Ubwo ni batanu. I Nyarugenge naho bafite Tanzania nkagira umwe. Ubwo ni Kenya naho nkahagera batatu. Icyenda, 10. Mu Bubirigi naho nkagira umwe. 10 Mu n'umwe. Uzi Muco nubwo Muco muvuga biriya bigambo byose, Ubundi nibwo ariko bazi. azi gukundwa akazi. Azi gukundwa akazi pe. Azi Muco. Abakobwa rero bakunda Man, umuhungu wese yewe, ukundwa akazi. Urumva bro, Ubwo anarekura ibiceri. Oya, Biragoye. hari ikintu Ku bakobwa. Umbaze, biragoye we. No ku Ahubwo bakobwa. yanayakwiba Muco. Ubundi rules number one yo kugira ngo ukundwe, nibura umwana w'umusore, kirazira gukunda umukobwa. Ndeka wagukunda. Ugomba kumukunda. Nibwo utibwa cyane. Yego, nibwo utibwa cyane. Ako ni kazi. Abyumvishe? Ako ni akazi. Ntabwo ubundi hari abantu Wisara. Ubundi hari abasore bakora mistake cyane ba brand. Nk'urugero, Ba mwiza. nk'urugero wowe Shaka status, shaka amafaranga, abana barahumurirwa. Nko muri showbiz nyarwanda, nko muri showbiz nyarwanda, ninde muntu ubona wakoze iyo mistake? Mistake Yo gukunda cyane yo kurenza uko gukunda cyane akunda. kurenza uko akundwa. Uretse turebe man, ni benshi cyane. Urugero? Erega ingo Ariko Muco nzi ko Uretse cyazaga nkwereke. kurya indimi. Ah, Muco Uretse usigaye ari mwari umunyarwanda. turababara, turaherereka kuba divorce already. Alex Muyoboke. Bro. Oya, iyo umuntu abaye mudivorce aba yarakunze cyane kurenza uko yakunze. Yakunze umugore hano, umugore yaramuhemukiye tu, niko nkeka kabisa. Umubona uwa mbere. Wenda ntitwamenya side ya Muyoboke, ariko Yarahemutse. Sha, yarakunze. Uwo ni uwa mbere. Uwo ni uwa mbere. Ariko umubyeyi Bayingana. Umubyeyi muyo, sha, none urimo uravuga abantu banjye sha, muravuga, oya, muravuga. Ihangane se. Avuga Oya. Neza avuye ko ntacyo bafite kandi baratandukanye. Uyu musore w'umukinnyi w'umupira yitwa nde? Kimenyi. Kimenyi we nawe nabyumva. Ambaye. Oya, Kimenyi we nawe Kimenyi nabyumva. umwe wande. Uri kubyumva? Kimenyi wande harya. Umuyango. Mwumanzi wa mutubari. Ariko noneho buriya oya, nkamukunda cyane, ni izina ry'Imana. Buriya njyewe mbishoboye nanabasaba Ajya wamushaka. bazaze Abuze nk'umuntu twicarane, ukunda. bazaze twicarane. Ajya wamushaka. Bagire Nk'umuntu kuri ukunda Imana. uramushyiraho n'umunsi wa rimwe n'inote y'100,000 ngo ugurire umwana baro. Yahinze. 100,000? Hey bro, ndarekura, ndarekura. Wari wayamuhe? Wari wayamuha? Nta nubwo ari n'100,000 bro, baze gutanga cyangwa Ndikubwira, wari wayamuha? Muyango. Ndayatanga. Muyango. Inde Muyango? Muyango. Muyango. Umugore w'umugabo si guhama amafaranga yiwe. Muyango Baracyari ariko Muyango ndamukunda cyane pe, mu by'ukuri, izina ry'Imana. Ubwe ntabwo mukunda nyine ngo muterete. None buriya njye ndi umuntu wubaha cyane. Ndi nyine Ubona yari kurenze. ari muri relationship. Ubona kurenze. Oya, ndi top G bro, ndi top. about you, uba muri 10% y'abantu Oya. y'abajene Kandi numva ba bakobwa bakina basa neza. Numva ba bakobwa bakina kwa Kiramani birahira ko ngo bose bakwanze. Kandi bose ngo bagiye banyuramo. Oya, Urugero nta n'umwe yanyuze. Akoze ko wasaze. Nta n'umwe yanyuzemo. Mubaze niba nabizi aho nabasanga. Umva se. Bose yanyuzemo Nzi ku murongo. Nzi neza ko nta n'umwe yanyuzemo. Boya, ibyo uvuze nibyo. Byihorere, ingenzi ukuri. Hari umwana wamusajije ukina kwa Kiramani bita Sabrina. Atu, ahubwo utavuze peri. Yaramusajije burundu. Utavuze peri w'Umurundi. Dore ubundi mu kwa- Message za Mucoma mba nzifite. Ubundi kwa Kiramani, kwa Kiramani ndakubwira. Message za Mucoma mba zifite. Oya, ni byose. Buri uko yanditse impita nyibona. Wahuje WhatsApp yawe niye, ahubwo Sabrina Jay ashobora kuba amukunda. Reka nkubwire, mu bakobwa bakina hariya kwa Kiramani nkundamo Nyambo. Aisha. Wanatereye Nyambo, ivi. Nkundamo nani, Ariko Rufonsina. Nyambo ejo bundi baramwuriye shani wanatabara. Akasugura bigaruye mwana. Ibiki? Bigaruye kweri, wabiretse. Ariko nashatse gukora n'akazi. Wibigarura mwana. Ibiki? Udatuma Umucoma yongera kubarura Ariko mwana. uriya mwana ni umwana mwiza. Nyambo ni Arahumura mwiza cyane. kabisa. Izina ry'Imana. Ngenda mukunda, mukunda umwana uri Uriya mwana arahumura cyane. Njyewe Ngenda njyewe byaranshanze uburyo batanu mani Na Titi. na Titi. Titi nawe ni umukene. Ariko kandi nari nabibwiye Titi. Nga kubera umugereka, ariko Titi afite amafaranga. Erega Patrick. Titi yujuje inzu Oya, ku mubwize ukuri, Titi mama. yujuje inzu ku Mama, irebero. mubwize ukuri. Patrick. Titi yujuje inzu ku irebero. Patrick Titi afite imodoka. Patrick, utarinze guca ku ruhande. Oya. Muri iki gihe uri umukene, ntabwo umukobwa mwiza mwabana, bro. Oya, biragoye. Oya, byihorere kaso. Muri iki kinyejana ahubwo reka nkwereke ninde Mucama ejo bundi numvishe buretse nibuka Imana, sharatu kuri mubyara wanjye mene. Mubyara wowe. Mubyara wanjye. Uwuhe? Mubyara wowe. N'umucama tu mubyara wanjye, ntabwo turi muvuge si shout kuri Katauti. Katauti ni kumana. Ndikumana nubwo nyine Imana Ndaro. aruhukire mu mahoro n'abandi bakinnyi bakina muri za Arsenal. Njyewe ubwanjye nakuze nzi neza yuko umuhungu ushobora kuba arongora neza gashobora kugumana n'umugore. Nari nzi ko Nubwo yaba ari umusore, umukene se. nari nzi ko umugabo ufite amafaranga ashobora kugumana n'umugore, nari nzi ko umugabo ushobora gufata umugore neza akamutetesha byamuha amahirwe Yo kugumana nawe. Kugumana nawe. Ariko my brother, ibyo bintu muri iki kinyejana ntibigikora. Ubu harakora ifaranga. Oh, n'ifaranga naryo ntiri guha garantie yuko Harakora iki se? ushobora kubona umugore cyangwa kugumana umugore. None se ubwo harakora iki? Barakunyunyuza Ni akigendera. ukuvuga ngo Ngo ubundi arakunyunyuza bro, akigendera. urubyumva? Yego. Umugabo w'iki kinyejana ugomba kugira ibyo bintu byose kugira ngo byibuze ube washobora kushobokana n'uwo Kubasha mukobwa. kumenya gukindura neza. Gukira neza, ufite amafaranga, uzi gutreatinga neza, uzi gusetsa. Bro, Ugitindamo. liste yose ugomba kuba uyifite kugira ngo No gusetsa byibuze se bizamo? Ni bro, ndi kukubwira ngo ibintu byose, Ariko character zose. utwibagije Nizo abakobwa bagiye zonyine. bakwanga kwa Kiramani. Ahubwo yacu tubwira abakunda, ahubwo bamuciye mu ijambo. Nawe ukunda peri? Ndamukunda cyane. Umwe wundi w'urubuno witwa Neri. Nawe ndamukunda cyane. Uzi. Jewe abakobwa bahari abo Ariko bose ngo bagiye bakurya ibice. Huh? Bose ngo bagiye bayarya. Ni nk'abangahe bakuriyemo ibiceri? Kuvuga ngo kurya ibiceri wapi, bro. Ndi umuji kandi marega nakubise, ubizi ko nzi gufata abakobwa neza. Umukobwa nagambira ati: "Mucyo wanguriye akaji." Niba ukamushyiraho nka Akaji senkani. ndakagura mani, ntabwo abirenze tu. Icyatanu. Ntabwo njya ntabirenza cyane. Mucoma ngo utanga inoti ya 2 akanagaruza. Bitwaye iki? Bro, bitwaye iki se man? Aho se Muco, Ibanga ryo kugira ngo ube umukire man ni uku Ni ukurira. Ni ukugira impiri mu mufuka man, ni ukurira cyane kurusha abakene, kuko abakene ni benshi kandi bararira Iryo cyane. banga Kasuku Uri kubyumva? yaryakuritse kera kabisa. Bisaba ngo nawe rero kugira ngo usavinge agafaranga muri sosiyete Bisaba y'abakene, ko uhora uganya. bisaba ngo nawe wigaragaze nk'umukene, urire nkabo kugira ngo byibuze usavinge agafaranga. Ariko bitari ibyo, ni izina ry'abantu ushobora gutera imbere uri Ariko se uba muri Mucoma, sosiyete y'abakene Mucoma, kandi njyewe ngize n'amahirwe ndakubonye, ndagira ngo ushyire umucyo kuri iki kintu. Abadiaspora benshi kuki babona umwanya wo guhamagara bavuga ubusa? Ni imburamukoro. Waba udafite Nyine kandi batubeshya ko ngo baba bafite Baba bakaze. utuzi Bakora hariya, amasaha ngo baba bari 8, busy. bakora amasaha 8. Andi masaha bagomba Andi kuvuga maso ubusa. andi masaha rero bavuga ubusa. Bamwe baba batereta, abandi nyine bari Baka kutugeri video. buri munsi, abandi baka video. Akora cyakoze amaniga rero y'Abanyamerika nabo nibareke kujya basaba. Wowe nta mukobwa urabwira ngo nyereka amabere? Shabro, reka nkubwize ukuri, jewe man ndiyubaha byataje mu izina ry'Imana. Byumva, sinshobora kuvuga n'umunwa wanjye umukobwa ngo nyereke video. Ah, okay, nyine ndi umuji, of course. Umukobwa yanyikunge, yayivibinze, Akakwereka. akanyereka. Ntiwabyanga. Ntabwo nabyanga, amaso yanjye rwose nabwo aranabikunda. Uramublessinga? Ntabwo nakwanga kutamureba kandi Uramublessinga. Genzi no kublessinga. Nabyo. Ariko ntabwo na insista ngo mbwire umukobwa ngo nkuriremo cyangwa nutankuriramo ngo ntabwo nagukunda, ngo ntabwo twakomezanya. Sinagushyira kuri Bro, momo. iyo ni cheap, ngo sinagushyira kuri momo, iyo ni cheap mindset y'abahungu kabisa. Magingo aya ngaya ubu tuvugana, abadiaspora nibo bantu We treating umwana w'umukobwa, arakwiyerekera, muravuga. Ubundi ibanga ubundi ry'aba brothers, ubundi aba brothers benshi bazi ngo gukora, ngo kuvuga, ngo kuvuga ibintu byinshi, ngo niko ngo gutuma umukobwa agukunda cyane. Wapi, baruki wowe koresha ibikorwa, kunda umwana Vuga w'umukobwa. make. Vuga make. Mucoma. Tanga momo. Mucoma. Umubwire ati: "Chérie," buri kwezi amenye ngo tariki 1 Agahunga. Arabona umusatsi urawumuha, amavuta, uri kubyumva? Wereka kuvuga menshi, umwana w'umukobwa aragenda ukamuha vibe. Umwana agasara. Umwana agasara, yajya koga ntave kuri telefone, akoga ari kukwiyerekera, atazi yuko ari no Nawe kukwereka. Nawe umudahanura. Ariko dore hari ikindi kintu. Nawe umudahanura. Uri kwirebera rwose. Unadahanura. Nta n'icyo Screen wasabye. record. Uri Oya. koginga nyine. Oya. Aba brothers buriya sinjye kukubeshya, bajya baba abaji. None se reka nkubwize ukuri nyine, abajama abajama benshi nabo buriya niyo mpamvu buriya 90% y'abajama batereta nyine abakobwa bari used, uri kubyumva? Uri kubyumva? Batereta babandi baba top G, ba 10% y'abagabo bafite amafaranga, baba kapo bazi gutereta, bafite ibyana byinshi. Iyo bamaze kubarongora, bamaze kuba bahetse, baba 90 y'abagabo, nibwo babona access yo gutereta abo bana b'abakobwa. Nabo bakobwa bakabakunda kuko nta bundi buryo Nta yandi babuze ya top G bakundaga, uri kubyumva? Ariko icyo narishatse kuvuga, umuhungu wowe shaka amafaranga tu. Hari urakwereka ko kwa Kiramani ukinayo? Ukinayo? Nuko byaba ari byo surumva naza kubivuga. Oya, na nuvuga izina, ariko ubwo tuwenda nara hano rwose. Oya, ahubwo hari Narayidashye. Wowe uri kumbwira ngo kwa Kiramani niyo ngenzeranye n'abakobwa benshi muri iyi industry yose, hari umukobwa mutazi. Umaze iminsi igahe i Kigali? Dore ahubwo buriya njyewe umukobwa nshaka guhura nawe undi ni babiri, ndibaza nibo bakobwa, ndibaza aribo babiri. Hari aho, ariko tureka tubishyire batatu. Jolly sindahura nawe. Yego. Miss Mutesi. Jolly, Miss Mutesi. Biranagoye uwo. Biragoye se? Ushatse wanabivamo. Top G, oya. Oya, Top G, bro. Ushatse wanabivamo. Biravamo. Ngiye tubitegere. Imodoka ya miliyoni 600, imodoka ya miliyoni Tubitegere inoti Biragoye. y'ibihumbi Mu izina 500. ry'Imana, Ntuzigere uhura aba na Mutesi. influencer mufata Nta hantu video mwahurira. mukamwoherereza. Nta hantu mwahurira pe. Nta hantu mwahurira. Biragoye. Kubera iki? Ibi nkubwira niko. Biragoye. Mari- Ngiye tubitegere ko utazigera uhura na Mutesi. Biragoye. Vuga babiri basigaye. Sorry. Abahura nabo urabona hari icyo bandusha. No, ndi kukubwira ngo Ndabashije. Utamusanze mu gitaramo. Utamusanze mu Utamusanze mu gitaramo, press conference, cyangwa mu ahantu, rusengero, muhana nta hantu appointment. mwahurira. Muhana appointment. Tutahura. Eh? Kuki tutahura? Icya mbere na mbere jyu sibyo? Yego. Mucoma ntabwo uzinguka wenda kuvuga ngo wamubwira ati tujye gusangira coffee, ni urugero, sibyo? Yampaye inkata. Ibyo ni nkubwira niko kuri. Mbese nabuzwa n'iki utamugurira kufura? Iriya modoka ye inywa amadolari 900. Yewe. Oya, ahubwo nose njya kubabeshya, namugurira n'iriya. Asigaye agenda Namuhereza Ariya igitabo nayifite. cye yampaye inkata. Uri kubyumva, bro? None reka nkubwire. Ibyo ngibyo byibagirwe. Reka Tubwire n'undi. Tubwire undi. Tubwire undi. Tubwire undi. Undi wa kabiri. Yego. Harya undi ntarahura nawe. Nawe tubwire nawe bishoboka cyangwa bidashoboka. Beretse ninde mukobwa nari ngiye kuvuga, bro? Undi wa kabiri. Semungu. Usa n'umukobwa kandi bo Akazura uramuyobewe wewe. Ntabwo mbimwambuye. None. Yewe, beretse tubwire undi mukobwa wa kabiri. Uretse, bro, undi mukobwa man w'umu-influencer man, abandi bari umukobwa w'umu-influencer, Muheto. We nawe byashoboka. Ka Muheto ni keza pe. We byashoboka. Ni keza Mwahura. cyane kabisa. Agira mwahura nko mu kabari we. Ariko ndibaza ni Mutesi, beretse na rimwe bagiye. Yego. Ma yalla. Baratubwiza Umwana ukuri w'umukobwa rwose. useka neza cyane kabisa. Inde? Amasaro agaseseka. Uwo ni nde? Umukobwa ufite inzu hano irebera man, ufite inzu. Keti. Keti. Keti ntabwo mwahura. Keti nawe biragoye. Urakoze cyane. Biragoye. Nawe biragoye. Ariko si Biragoye ko muhura. Ikibazo rero Nawe biragoye. Dore rero bihita bigaragaza Nawe biragoye. bihita bigaragaza Nyine nyuma. Oya, twe tukubwiza ukuri. Tugendeye ukuri uko kuri. Kuri mwebwe. Tugendeye kuri level yawe. N'ubundi ni Tugendeye ikazi kuri level imwe yawe. yavuze, tukubwiza ukuri uko kuri. Ntabwo muzi level yanjye. Oya, abo bantu bose utubwiye Ntabwo ntabwo Nyine bishoboka. muri insecurity nyine, level zanyu muri kumva yuko mwebwe bitakunda. Oya, ntabwo bishoboka. Yego, ni muri mwe muri gukora Tubwire n'uwa reflection. gatatu twumve. Uri Rero kubyumva? Oya, ariko se wareka nkabaza nkavuga. Uriya mwana w'umukobwa ndamukunda cyane mu by'ukuri. Kuba umukunda rwose Ntabwo tumukwambuye. Ni byiza cyane. Natwe turamukunda. Unakomerezeho. Natwe turamukunda. Natwe tumukunda kubi. Yego. Ariko ntabwo mwahura wowe. Mwemera Wowe indi nzu ya ntimwahura. kabiri. Ayiwe, ayiwe. Nemera indi nzu. Ayiwe. Iyo level murayemera ko iyo level Padiri. idahari? Padiri. Irimo mipango uzazana ingwe mu mujyi pe. Nemeye ko nsabye imbabazi pe. Njye nakubabariye. Kubw'umuntu nabazaniye. Oya, njye Ni impamo. nakubabariye. Undi wa gatatu. Njye nsabye imbabazi ariko imbere Oya, y'Abanyarwanda. twakubabariye twe. Kubw'umuntu nabazaniye. Twakubabariye. Undi mukobwa. Ye, wa gatatu. Undi mukobwa ntarahura nawe. Oya. Wowe wifuza guhura nawe. Nifuza guhura nawe. Ah, ni Yolo the Queen. Atabaho. Umva. Wenda byashoboka. Kandi atabaho. Abaho. Abaho. Ninde wamubonye se? Abaho. Ariko nanone biretse ndongera Ninde ngaruke, wamubonye? nanone ndagaruka. Nanone abantu nahuye nabo nkabakunda cyane. Nanone ntabwo nakwibagirwa kubavuga. Journaliste ya benshi kabisa. Wa Ni mbere. ni Muyango. Yego. Mwarahuye. Ni DJ Brian. Brian saba umukobwa? Bene umukobwa. Abikize. Shabro. Abikize Brian. Sinigeze ndeba igitsina cye. Urumva, ariko Brian ni izina ry'abakobwa. Brian ni umukobwa, afite n'umukobwa. Nagira ngo umusore. Ashoboka, ariko ni umwana. Oya, Brian buriya simbere bamara Ntabyo agira mwambaye. n'amatsuri. Bari kubibona. Iyo muhuye nyine ahita uwo yahita ubona nyine ari umukobwa pe. Singiye. Kandi ari umusore. Nahuye nawe rampubera ujye ukabona neza neza ni umwana w'umukobwa kabisa. DJ Brian ni umukobwa mwiza mwiza. Okay. Oh. Undi mwahuye. Ndamukunda cyane. Ni Aliyakuru, umukobwa mwiza cyane kabisa. Isimbi, Komeza ntacyo. Aseke. Mu by'ukuri Isa n'indege. kuba bageze kuri ariya kuru Aisha. mwahumiriza ukonja. We. Urabona ko nawe ugeze kuri ariya kuru agahita akonja. Ufite ikibazo na Aliyakuru? Ariko abona akonja. Rata. None se nagira nawe Urabona ikibazo. adahise Dore ko akonja. ntacyo. Nta kibazo ugira. Urabona adahise akonja se. Ariya ntari biki. Mbajije. Mbese nuko yarimo avuga. Ntari biki. Urabona ijwi ridahindutse. Ikibazo, uramukunda cyangwa uramwanga? Ariya biraho nyine. Wabyumvise. Subiza, Ntabwo si ugomba ndamukunda kujya mu cyangwa ndamwanga, nibyo bintu bibiri. Ariya biraho. Biraho. Ko ari umukobwa mwiza mwana.